numvaga byo bidashoboka by the ugiye gutuma mvuga ibyo nari nasabye ko ari bitatu nari navuze ko agomba kuba asenga ariko icyambere nari navuze ko ari umuzungu ushobora kwibaza ngo kubera icyo asaba ngo umuzungu ni birebire nabyo ariko nari narakundanye n'abahungu babiri b'abanyarwanda ntimubinyangire mu mbabarire munyibabarire rwose nawe n'abahungu babiri b'abanyarwanda barambihiriza barambabariza umutima banera umutima gahinda none nkavuga ndi kuko narakuze ndi umuntu ukunda rukundo nsoma inkuru za romantique nkaziryoherwa nareba filime nkabona biraryoshye ariko abahungu barambihiriza pe ni munabibona namwe mwari mwambihije mu byibuke nyine ariko narababariye ko Imana yasubije ariko mu minsi ishize byabaye nk'ibinambabaza mu kuntu bisa nk'ibinandemerera ariko Imana ishimwe ko umunsi turi kuvugana bitakira umutwaro kuri je warabibohokeye narabibohokeye ikintu cya mbere nagakingirizo namamaje hari abantu bashobora kuba batabizi cyangwa batabyibuka ariko niba warigeze kubona umwana w'umukobwa wari uri ku cyapa nongeye kubaha ikaze mu izina rya Yesu Kristo muri hirya no hino mudukurikiye mwebwe bari mu Rwanda bari mu bihugu bituranye n'igihugu cyacu cy'u Rwanda mbaha ikaze by'umwihariko mu kiganiro gishyashya cy'uyu munsi aho turi kumwe n'umubyeyi muri kureba imbere yanyu ku mukara we mwiza cyane agiye kutuganiza ibitwenga atangiranye biratwereka ko tugiye kugirana ikiganiro cyiza tuguha ikaze nanjye n'ukuri ndashimye cyane ndashima Imana imbere ya byose isi yose dukurikiye muri aka kanya itegereje kumva amavuta aca mu isengesho ugiye kudusenya amavuta sarumvuga cyangwa kugura feeling reka dusenga Imana yego Uteka Mana nziza Mana iri hejuru ya byose tuguciriye bugufi uyu mwanya tuzi neza ko wawuteguye kuko nta kintu kijya kiba nk'impanuka ku bantu bawe turagutumira rero kubera ko uyu mwanya wawuteguye kugira ngo uze uduheremo umugisha Mana ibyo tugiye kuganira hano reka uze ubiyobore reka mwuka wawe wera aze ayobora iki kiganiro tugiye kugirana na Dominique mwami reka ntihabe ari ukugira ngo twiganyirire gusa ntihabe ari ukugira ngo abantu bazarebe ari benshi ahubwo mwami reka ibyo tuvuga bibi bintu bigira ubuzima bw'abantu bihindura bibi bintu bivana abantu ku rwego rumwe bibashyira ku rundi kandi rwiza reka n'ukuri Imana uze ukore ku mitima y'abantu baduteze amatwi aka kanya abazareba iki kiganiro bose ntibazasigare uko iki kiganiro cyabasanze tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami w'abami amen amen uyu munsi uri umwe mu bantu bahagarara ku maguru yombi bagahamya ko Yesu Kristo ari umwami w'abami ari umwana w'Imana nko mu nteruro nk'imwe cyangwa ebyiri usobanura ute Kristo mu buzima bwawe mu nteruro ebyiri koko byavamo ntibivamo pe ndagerageje ubwo nahita mpinduka maze nk'umusizi niko Yesu ko ari umwami ko ari umucunguzi ko ari inshuti magara ko ari umubyeyi ko ari byose ko ari amahoro n'umwami w'amahoro nk'uko ijambo ribivuga ko ari umukiza ko akiza warwaye ko agabura ko yambika abana bawe ko asubiza gusenga Yesu se namuvuga nkarangiza ni Yesu nyine koko ariko mbabarira ubwo umbajije ngo Yesu ni icyo avuga kugira ngo n'abatwumva aka kanya ntihaba ari ibyo ubivuga gutyo gusa reka mvuge Yesu ku ijambo ry'Imana rimuvuga sibyo wagira ngo narimbizi birangiye hano nyine ibiri hafi ni intwaro utagomba gusiga intwaro nyine nk'umusirikare ngo atajya ku rugamba atitwaje yego ndagira ngo dusome aya magambo ndakunda cyane umbajije Yesu kandi se wa mbere ni kimwe gishize abantu bambajije Yesu ariko nyine hari uko namuvuga ariko amagambo yanjye ntabwo yamuvuga uko ameze uko angana ni mato cyane aranashirana by the way akumva baye make ariko dore uko ijambo ry'Imana rimumbwira ahantu ndakunda cyane Yohana ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere mutwe amagambo uravuga ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu ngo mbere na mbere hariho jambo uwo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ngo ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe ibintu ndabikunda cyane nta na kimwe mu byo tubona byose nta na kimwe kitaremwe nawe niko ijambo ry'Imana rimbwira ngo muri we harimo ubugingo ngo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu ngo uwo mucyo uvira mu mwijima wari ku mwijima ntiwawumenya ubwo nanigeze ku murongo wa 4 wa 5 by the way nahereye ku wa mbere noneho manuke hepfo gato yangire ku murongo wa 9
kugira ngo mpise nkusimbuka ibyo na highlightinze ibyo nagiye highlightinga nkunda cyane gusoma aravuga ngo uwo mucyo niwo mucyo nyakuri ngo kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese ngo yari mu isi ngo ndetse niwe wayiremye ngo nyamara bisi ntibamumenya ngo bibabaje ngo yaje mu bye ngo ariko abe ntibamwemera urumva ukuntu bibabaje ngo ariko rero habaye iki ku murongo wa 12 avuga ngo icyakora ngo abamwemeye bose bakizera izina rye haleluya yabahaye ikirero ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo nanjye ndimo abo nawe urimo Dominico abo nkwifuriza kuba urimo niba utarababamo ngo abo rero ntibabyawe n'amaraso ngo cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ngo ahubwo babyawe n'Imana urumva icyo kintu gikomeye wambajije Yesu nagerageje kumuvuga mu magambo ariko ubu niko ijambo ry'Imana rimuvuga kandi Bibiliya yimbwira muri Timoteyo ko ngo ibyanditswe byera ngo byose byahumetswe n'Imana ibi mvuga si igitabo nk'uko nsoma ibindi iri ni ijambo ryahumetswe n'Imana reka nkomeze nageze kuri 14 aravuga ngo jambo uwo ibi byanditswe na Yohana umuntu wabanye na Yesu ngo jambo uwo yabaye umuntu abana natwe ngo tubone ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'Imana w'ikinege wa se ngo yuzuye ubuntu ngo niki ngo nukuri haleluya ese kutavuga amen Dominique ndayivuga nyuma tutari gufashwa ndashaka nyinshi kugira ngo numve ko turi kugendana none 16 rero bavuga ngo icyari byo ndi gutaruka nyine kuko hari byo nagiye highlightinga kugira ngo wenda babimenye yego so 16 rero bavuga ngo iki ngo kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese urashaka kumenya ibyo ari byo ngo n'ubuntu bukurikira ubundi ngo kuko amategeko yatanzwe na Mose ngo ariko ubuntu n'ukuri ibyo byazanywe na Yesu Kristo haleluya amen ngo uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana ngo ariko ahora humva neza ngo nta muntu wigeze kubona Imana ngo ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije amen amen uwo niwe Yesu wanjye niwe Yesu ijambo rivuga niwe ngenda nagerageza kugenda negera kumusobanukirwa ariko amagambo yanjye ntiyamuvuga ngo amumareyo ntabwo avuga ngo amumareyo Paul navuze ngo tubivugaho agace kubera yuko bidashoboka ko tubivuga ngo tubirangiza ariko Bibiliya duhamiriza neza ko nitugera mu ijuru tuzahabwa urundi rurimi rubasha kubivuga uko biri nkuko biri muri twebwe Liza tukuzi cyangwa se abenshi bakuzi hari ushobora kuba kubonye bwa mbere usoma Bibiliya agatungurwa kuko akuzi urumuririmbyi urimba indirimbo zisanzwe z'ubuzima busanzwe nyuma waje gufata icyemezo cyo kwakira agakiza ndetse aguhera ukuri umukobwa ubu uri umumama ashobora gutekereza ko nkanjye cyangwa se n'abandi bagiye babona umutware wawe nk'uko mu bakristo tubivuga ariko mu buzima busanzwe bita ngo n'umugabo wawe ari umuririmbyi urimba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana yaba ari wowe wagize uruhare mu kwakira agakiza cyangwa kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza kwariza cyozo kiza cyane mu by'ukuri Imana ntago yakoresheje umuntu umwe cyangwa ikintu kimwe kuko niba hari abantu mwibuka kuntu Bibiliya ivuga ngo ubwoko bw'Imana bwarabatagonda ijosi nanjye ndi muri abo nari umuntu n'ubundi w'umukristo reka mbivuge ibyo nakoraga byose nubwo nakoraga sekira ariko mu by'ukuri reka mbabwiza ukuri sinigeze mpaka na Yesu nakuriye mu muryango w'abakatolika ariko mama wanjye asenga cyane adutoza Imana ku buryo imibereho yanjye yose nari nzi ko nkeneye Imana nari nzi ko nkeneye Yesu igihe nabaga ndi muri katolika ariko nigeze no guca muri ADPR naho tukabwita Yesu so nari nzi rero ko njye ntishoboreye ku buryo nanatangiye gukora sekira ndibuka ko abantu banzi sinajyaga ntinyuka kujya imbere y'abantu kuri stage ntasenze kuko nabaga mbizi ko nshobora kunyerera gato nkahagwa singaruke haba mpfuye cyangwa se nkanasiba imbere y'abantu so rero nabaga nasenze ibyo byose nakoraga yaba ari kujya imbere y'abantu kuri stage nasengaga yaba ari gukora projet yo gutegura album najyaga rwose no muri laboratoire bahazi muri kaminuza nkasenga nkaniyizaho nk'umunsi nk'umwe nkasenga narabisengeraga pe mu bujiji nari mfite ariko mu bujiji no mu bwana no mu gushaka kumenyekana no mu gushaka amafaranga uko nabibyitwaragamo kose ariko nari nzi Imana kandi narayikundaga icyo rero nshaka kuvuga wenda ntasubiza icyo kibazo kuko mba nifuza ko niba harekana mvuze nkumva hari ubutumwa ashaka gutanga mbutange nabwo ndashaka kubwira umuntu uri kutureba aka kanya ushobora kuba ugifata abantu bose ubona kubera ko utazi ko hari Imana bazi ukabacira urubanza ntabwo twahamagawe kugira ngo tujye ducira abandi urubanza na Yesu ubwo arabivuga ngo ntabwo yaje gucira abantu iteka
yaje kubunga n'Imana. So burya abantu ubona ukuntu baba babayeho nta muntu uzi ukuntu umuntu abanye n'Imana keretse we. So rero nkuko mbivuze sinatinyuka ngo mvuge ko naramaramaje. Ntabwo naramaramaje pe. Ariko sinanavuga ko iyo namuka mpfuye kiragenda ari kujya mu muriro. Kuko nangaga icyaha nanagikora nkasaba imbabazi. Nani mfite principe ku bantu banzi ngenderaho hari imitwarire nagiraga ariko nyine nkagira n'ubujiji nkagira n'ubumyi nkagira n'imyitwarire mibi nyine itari mike no kutamenya ariko no kutagonda nijoro no kumva ko ngewe nzi ibyo ndimo ni byiza nta kibindi gukora no kunda n'umuntu uhagarara ku bintu ndimo nemera ku buryo utari gupfa kuza kumbwira ngo urampinduye. So ngarutse ku mutware wanjye ntabwo yaje gutya gusanga Imana imumpe. Imana yaramumpaye namusenge nagiye ku mavi nagiye muri Arboretum senga na mugenzi wanjye twa Konsole aramutse ari ikiganiro ndagukunda cyane kuko wamesheje umugisha nawe ngira ngo utabipanze ntabwo ndimo numva nshaka n'umugabo icyo gihe naye naragize deception ebyiri numva ntashaka no kumva umbwira n'ibyo gukundana mfite inzozi nshaka kuba umustar ukomeye ku isi nshaka kuba umukire nkazanubaka n'amaorphelin abana bakajya babaho b'imfubyi nkabafasha nani mfite inzozi nyinshi. Ako mwana aranchallenginga turi muri Arboretum twagiye kwisengerera ibijyanye na stage umva twendaga twari mu wa 3 muri kaminuza. Aranchallenginga arambwira ati ariko koko twaretse ko turi kuvuga ibintu byose turivuga stage turavuga future turasengera famille ibintu byose ko nigeze nuvuga mu mugabo. Ndaseka umugabo se wo kugira ate kandi kuko yarabizi nta nubwo icyo gihe na datingaga rwose. Arambwira ati shaka saba Imana umugabo. Ndavuga umugabo w'iki koko ubu koko nyene umugabo nari mfite icyo gihe ndaza ko nafite imyaka 22 ni umugabo w'iki gihe ko mfite ibintu byinshi. Aravuga ati ariko turimo turangiza kwiga nta wamenya isabira Imana umugabo. Anchallenge gutyo rero wenda sindi byo muri detail abikomeza bivuga yabitimbarayo cyane. Ndavuga niba ari Imana igiye ku mugabo ngiye dore ntago ndibivuga ngo umugabo ari wose oya niba ariyo yamuma ko nzi ko ishoboye ni 1 2 3 ndashaka ibi nibi ibyo nuko ari bitatu. Imana yarabikoze kabisa mu gihe gito cyane kitageze no ku mezi n'abiri cyangwa 3. Imana abantu muyumva niba mutayizi muzayibona kubwira kaze irashoboye. Kimwe cy'ingenzi nuko nasabye Imana ngo ndashaka ko umuntu azaza akunda Imana kuko muri monde nari ndimo y'ubuhanzi nahuraga n'abantu benshi beza bafite amafaranga abazungu bagize gute ariko bahakana Imana ubona ntabyo barimo niki. Nkavuga rero umugabo uko azaza kose nubwo ndi muri ibi yego sindi umuramyi singira nte ariko sinshaka umugabo uhakana Imana ndashaka kuzagira urugo ruzi Imana abana banje n'ibyo nifuzaga kuko hari umuntu twarahuye by the mu gihe cyari gishize twanakundanye mukuntu kwa simbyite gukunda nakundi ariko kwa undi muntu bamuvuga nawe kuva kurura mwaganira ukumva muraryohewe ntimurangize mugahamagara utu message yari umubiri icyo genda byibuka gusa tukaganira nkishima kansetsa cyane ngundi umuntu usetse ariko navuga ikintu cyitwa Imana agahita tukura imisatsi gahita ihagarara akavuga ati ibintu by'Imana mwabikuye he abazungu barabashuta abakoroni baraza babwira ibya Imana ni ibiki nayibaho nkavuga si umuntu ko bitazashoboka. So ndabireba nyine mbona ntibyashoboka yego twaryoherwa tuganira ariko nta kintu kuko nari babantu nyine kugira ngo n'umuntu yumve ubona ari we nari babantu badashobora kwinjira muri za relationship zo kuba baryoshye sibyo simbizi nukuba niba nkubona nk'umusore nkakubona uri mwiza uraseka neza uravuga ngo wabaga igitima kiradiha ariko nkabona utambera umugabo ntabwo nari kugwana chance nimwe yo kuba twakundana nari icyo gitima cyari kugiha umwaka ugashira bikazashira ko ndabizi ko crush igiraho ikagenda nabaga mbizi ariko sinashobora kuba muri iyo relationship by the way n'abatwumva nabyo idafite intego n'abatwumva niba hari abantu bakiri bato ntabwo nge mbona umumaro wo kuba abantu bakundana babona batazashakana muba muri mu biki subundi yego simvuze ngo umuntu mutangiye kudetinga ukanya mwitse mubana sibyo kuko mwagomba kwanza mukiganaho ukamumenya ukamenya ibyo akundana ukazanye ndabona ko bishoboka ariko niba umuntu ubibona ko ntaho mugana ko bitanashoboka kuki uri gutikiye cyawe ugasanga nk'umuntu akundana n'umuntu ufite umugore we uri mu biki cyangwa se uri gukundana n'umuntu ukavuga sha namukunda ariko sha nago twaba ntago yambera umugabo so what wabivuye bose ugategereza igihe umuntu ubona kuko uri gutigiye cyawe uri no kumutesha igihe nawe so ako karagaciyemo umugabo rero wanjye uti yanzanye ku Mana gute icyo gihe nsenze mvuga ngo ndashaka umugabo uri kuko umwana nyine abimprovote gutyo ndavuga rero mu byo saba azaze asenga kandi akunda Imana nyina kandi byo kwikinisha yubaha Imana donc sinagiye muri detail nyinshi ariko Imana yari icyo nshaka sinajyaga ntinda mu bintu ariko twaranabyandikaga ndibuka ko twabyandikaga no mugenzi wanjye tukabyandika mu gihe gito kabisa gito ndabyibuka ko narimo ntegura album yanjye ya mbere launch yayo
twaravuye muri iryo shyamba twe twishakiraga stage nicyo cyari cy'ingenzi dushaka stage ahantu heza bashobora no kuzaduhamo n'akazi ibintu nk'ibyo bakamenyera abantu mu gihe gito ubwo ntigutegura album launch yibuka ko ubwo nko mu kwa munani rwose ku mwaka wa 2009 umuntu wa managingaga witwaga Hope nako yitwa n'ubu hitwa Hope Zeda ukuriye mashirika niwe managingaga ari kumfasha gutegura igitaramo arambwira ati arampamagara ati nahuye rero n'abantu baje ababongereza ariko baje hano mu Rwanda gufasha abantu muri muzika bafite kuntu bagiye kuyabigisha abantu za gitari za piano noneho bagakora na vocal training bagafasha abantu mu miririmbire ati natekereje ko byagufasha kubera yuko donc ufite concert yegurira neza nyine baranyinkarijiga by the way Hope Zeda wabibona cyangwa utabibona n'abazabibona bazabikubwire n'umuhanga ariko wambere n'imfura wambere w'umugisha mu buzima bwanjye wanafashije muri kariyeri yanjye ya muzika wanafashije mu acting mbasha kugera kuri level nabashije kugeraho wanafashije kandi noneho nibyo ngiye kuvuga mu kanya nabyo warabifashijemo cyane Imana iguhe umugisha so ubwo rero arambye ati rwose numvise byagufasha ati vocal training kabisa nanjye mba excited ndavuga n'abantu duhure wumve rero ko ibintu Imana ikora Imana igira na sense of humor by the way abatabizi Imana iratitsa niba duseka burya nago umunezero tugira ari wo twihimbiye nta nubwo ari wagize gutya ngo tugwe ari Imana inezero hari isoko yawo umunsi twatangiye stage hari kuwa mbere ndabyibuka ubwo twavuye Butare handi kuba ahantu hano hafi Kicukiro nakoraga stage mu Runana ko nizi ibintu by'itangazamakuru nubwo mutarambona nkore itangazamakuru umunsi abaribwo nyine donc yari yamaze kubimbwira hariko ndamubwira ko naje Kigali aravuga ati noneho tuze guhura nimugoroba umunsi njya muri stage ndabyibuka n'imyenda nari nambaye ndayibona nari nambaye jeans y'ubururu n'ishati y'ubururu irimo imirongo n'umwana twanabanaga ari wayinjije ndabyibuka Eliane mfite agaplante kari hana kari kagezweho ukuntu ndabyibuka nambaye n'agakweto karekare nako karaka Eliane by the way Eliane niba kugeraho nawe umenye ko wambereye umugisha n'inshuti nziza kandi niba nutanabibona abazabibona bakuzi bazakubwire ko uri inshuti nziza reka ndigutanga n'ubutumwa nimo ndabamaza mu kiganiro cyawe birebe wawe ikaze nidagaduye sinabikubwiye ko nidagaduye hano so ubwo rero ndinjiye ni kuri Novotel ari bahitaga kuri Meridekera umubano like ni hariya yego dinjiye nyine Europa twatwanya amasaha yo guhura sinibuka amasaha neza ariko ari ku mugoroba mvuye muri iyo stage nayitangiye hari ku tariki ya mbere kwa 9 ubwo urumva nyine niho twagomba gutangira dinjira nyire ko umutipe mbona n'umuzungu ambaye umupira w'umukara sinibagirwa nawo yicaye kuri comptoir hariya ndamubona aramupresenta arambye ati niba mwana nakubwiraga afite launch n'ibiki byose noneho we ntiyabijyamo cyane ahita avuga noneho sigara mwumvisha indirimbo n'ibiki byose atangira kusobanuza nyine ibyo nkora nawe ambwira ibyamuzanye ibyo ariko icyongereza nari mfite icyo gihe nta nubwo cyari cyinshi cyo kumva ibintu byose avuga nyine hari ibyo numvaga ibindi bikancika byabaga bisekeje cyane nuko arambwira noneho mwumvisha n'indirimbo ndibuka ko namwumvisha indirimbo yanjye ikinyarwanda yitwa Kirenga akayikunda cyane nuko twumvikana nuko azamfasha ariko arambwira ati uko training wayitangira afite umuntu wagutraininga oya ahubwo ni wari kuri support kuntraininga kuko nawe yarabikoraga arambwira ati waba trained ugakora nyine ukora imyitozo y'ijwi ariko waba unabishaka ugatangira no kwiga piano kuko buryo umuntu acuranga anaririmba biramufasha cyane kuko abazi nyine muzika kuko wowe urabizi nk'umucuranzi turaganira ndishima noneho tugiye gutandukana ndamubwira nti ndamushimira nubwo ko wamaye umwanya n'ikimani gumugisha urumva nagomba kuzabishyura ndabyibuka ko ntago byari ubuntu kuko urumva nubwo bari baje ariko wagomba kugira icyo wishyura kugira ngo nabo babone n'ukuntu bakomeza ibyo bakora twavugana byose ariko noneho ngiye kugenda ndamubwira nti sasa rero wakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha mu cyongereza nyine kumva yamwiza ngo God bless you ariko nibuka ko nzabazungu benshi batakunda iby'Imana nibuka nawe wundi ntabwira I'm sorry niba utakunda Imana atagitayize ariko ngiye kwa ko nyemera mba numva nyine ntabwo n'umuntu ngo simusabira umugisha kandi wamfashije mbona ko ufite umutima wo kumfasha ahita ambwira ngo what ngo ngende hano kubera Imana nge naje kubera gukorera Imana naje gukorera Imana mu Rwanda nabo harya abantu bakorana n'Imana guteze no sirabimubaza ariko nyine ntagira kwibaza uyu muzungu ahagaze imbere bwari ubwa mbere mutumve neza bwari ubwa mbere mpuye n'umuzungu uvuga n'iby'Imana noneho ngo yaje gukorera Imana ambwira ngo yaje gukorera Imana ngo Imana yamuhagurukije cyane ko ufite amakuru ya wa wundi wabwiye Imana uriya nawe no mbashoke cyane arambwira nyine yaje gukorera Imana ngo kwifite Imana ndayikunda cyane nyine niyo yatumye nza ngo
okay ndambwiye murakoze cyane nyine ngenda numva bincanze gusa ncanganyikiwe ndagenda harya abazungu nasengera gusa ko barashobora sinatekereza ko yabawe ariko ndavuga ko abazungu byari twavuze dusenga twe ashobora kuboneka kuko icyo gihe by the way nsenga rya sengesho kwari nko kugira ngo ngora Imana somehow kuko urumva sinari ndi ready gushaka ndavuga nti okay niba Imana koko yampa umugabo izabigenze gutya na gutya kuko numvaga ibyo bidashoboka by the way bigiye gutuma mvuga ibyo nari nasabye ko ari bitatu nari navuze ko agomba kubasenga ariko icyambere navuze ko ari umuzungu ushobora kwibaza ngo kubera icyo asaba ngo umuzungu ni birebire nabyo ariko nari narakundanye n'abahungu babiri b'abanyarwanda ntimubinyangire mu mbabarire munyibabarire rwose nawe n'abahungu babiri b'abanyarwanda barambihiriza barambabariza umutima banera umutima gahinda none nkavuga kuko nari narakuze ndi umuntu ukunda rukundo nsoma inkuru za romantique nkaziryoherwa nareba filime nkabona biraryoshye ariko abahungu barambihiriza pe ni munabibona namwe mwari mwambihije mu byibuka nyine ariko narababariye ko Imana yasubije ariko icyo gihe nyine nari mfite icyo gikomere mvuga nti aho abanyarwanda sishaka no kubumva sishaka no kubabona niba kuko Imana yatanga umugabo niza n'umuzungu kandi niza n'umuzungu nizane any muzungu hawo ndi nahuye nawe niza n'umuzungu noneho usenga ikindi cya gatatu navuze ndashaka umuzungu nanone ukunda abantu ufite umutima wa kimuntu ukunda abantu urugwiro kandi unafasha n'abantu babaye kuko uwo nguwo no mu bibiri wenda biwe ntazanabimenya ko ntabwo ufite ikinyarwanda reka bivuge wowe byari byaragenze gute hari igihe twagendaga hano kwa Rubangura turimo dutembera tujyanwa hano muri restaurant n'amaguru mu mujyi mu mujyi akana kwa kundi twana tuba tugenda dusabiriza kaba kaje katwiruka inyuma kwa kundi nyine babagenda basaba ibintu kaje kabaga kasaga nabi gafite n'ibihushi mu mutwe katugezeho mbona wo muntu abuza hareba mbona uko yifata mbona nyine mbona arabangamiwe none icyo kintu sinagikunda kuko umwana nyine yego ari ku muhanda yego arasa nabi ariko n'umwana kafaka rero nubwo numva harimo akantu ariko ibi ntibyavamo biri rero mu byatumye wifuza umuntu ufite umutima ufite urugwiro ufite umutima nyine wakunda n'umuntu ubabaye n'usa nabi so rero urumva n'ibyo bitatu birangiye mbivuze ntabanga mfite birakomeye hari igihe Imana yashatse ko hari abari bubyungukiremo bakabyigiramo so ubwo rero urumva reka nsubire aho twari duhuriye n'iki byose ndatashye ndacanganya ikiwe ndibaza ko nyine kubitabaho ariko noneho ndavuze abantu banabaho n'iki so birarangira ariko ubwo umutima ntanibaza ukuntu namubonaga nabonaga atari muri range yanjye nta rwo yananyemera nabonaga ari umugabo w'umbogare yanyambwiye ko afite ngo degree ngo masters mu bintu bya music ariko ko yize n'ibintu by'ubavoka nkumva atari muri range yanjye yego hano mu Rwanda wenda hari abantu bashobora kuba bamfata nk'umuntu ufite icyo yagezeho ariko mu Bwongereza ufite izi masters muri music nabonaga mbese ngiye kuri atari muri atanyemera atari mu kigero cyanjye ndambureba ndavuga baye nkaba bagiye gutata bakabona bamwe nabanake neza nanjye nayo bavuga ni ariko byibura ndavuga nti ibintu ikizere cyo ko wenda nawe ndi nasabye nubwo nabivuze ari nka challenge ko nashaka nko kugora Imana ngo mvuge sindi ready ku mugabo ariko niba ushaka kuzana umugabo uzana umeze ujana gutya na gutya so bref rero tugiye twihuse ubwo naratashye sinzi niba nanabibwiye nabo twabanaga icyo gihe ariko bihuse cyane byarihuse kuko nyuma yise yaranja kumpuza ahubwo n'umuntu uzanyigisha yaje kumbwira arambwira ati ntabwo ari uzakwigisha undi mukobwa uzakwigisha n'ibiki byose nawe uri trend neza azagufasha akunda byemera ariko ubwo turahura noneho hari ahantu twaje guhurira none kuri Novotel no twahuriraga ku yindi shuri ariko ubwo noneho hagiye kumbwira ibyo program ko nziga ko nzishyura umuntu uzanyigisha iminsi ni byose tugiye kubivuganaho David nawe nuko atumva ikinyarwanda yari kuvuga ati umugore yaryo ubundi we ubwo rero turahana indi gahunda nyine araza nyine ambwira ko atazanyigisha n'ibiki byose wumva rwose ko ntarashobora gutekereza ibyo gukundana arambwira ibyo nziga n'ukuntu ariko nkabona yihuta cyane ari pressé ariko kumbwira ko ngo hari abana ngo bashonje ngo agiye kugaburira ngo babishwe n'inzara ngo ari kuba ahantu ngo mu kiraro ndoga ari kumbwira ibintu mbona ari stress ambwira ngo agiye ngo ahantu ngo bakika imirongo rwose dukunda bivugaga noneho ariko arambwira ngo see you sinzi ukuntu yavuze ngo see you wa mukobwa rero wakongereza gakeya nibwira ko avuze ngo aragaruka nibwira ko ambwiye ngo araje aragadoka aragiye aragenda sigara aho ngaho ariko noneho ubwo sinzi niba naranabihuzaga neza simbyibuka neza ariko kumva umuzungu byabindi navuze ubaha Imana uvuga Imana noneho sibitse no kwibasa ndamenye uko ayibaha ariko yaje mu Rwanda ariko ari imuzanye ngaje kwikorera sindanasobanukirwa n'iki kintu bivuze kuko umuntu akora Imana hari undi ati imuhamagarite aza kuyi none cya gatatu arimo arashaka kugaburira abana n'iki kuko yarambwiye ko ntagiye yari akamara hano kunari yabimbwiye none arimo arirukanka agiye kugura ibirayi n'ibiki byose
bya bintu bitatu ariko sinabihuza cyane nyine ako ndavuga ngo yambwiye ko ari buze tureka mutegereze ya kuri machine ngo rutuntu ndamutegereza umugabo ndiyaza ndamutegereza wapi mugoroba mbonye nyine bitinze mpamagara taxi watiyo nyine guhari kuri hotel ndahitega ndaza sinanamubwira ariko ubwo nafite nimero ziwe ngeze mu rugo nyine wandika kamese aho ntara nyenda gutandukana na taxi ndamwandika ambwa nyine nagutegereje nagutegereje ndakubura nyine niwaza none mbonye bibaye tard nyine mbonye bitinze ndataha noneho nahita kwita kumva mukobwa yanegereje yasiyu yari yahindutse ko yakongeza agakenge kari kanguze urumva arangije ahita ambwira ngo I'm so sorry n'ibiti byose ahita mpamagara nyine I'm so sorry ntiyasobanuriye nyine aba mbere y'imfura ntiyambwiye ko narimwe kuba nigeze namutegereza ahita ambwira ngo come back please ngo ndishyura taxi nambwe narigeze mu rugo ati please ndayishyura iyo taxi by the way nta rwo yarayishyura nayo umunsi agomba kuyishyura ahubwo ati bwino rwose bwino ubwo nyine basubiyeyo tagenda turaganira duhuza urubwiro ndibuka ko akongeza narifite nyine urakumvise nawe katuma numva singa yawe yes sha turaganira ndibuka ko mu bintu twaganiriye erega mbyumva ndakubwira inkuru zose reka mbyivugire n'abantu babyumva bamenye ukuntu Imana igira neza isubiza turaza kubabwira ibisimbivuga kugira ngo tuganire gusa ndashaka kukubwira Imana igira neza igasubiza n'aba bantu bakiri gusenga ya masengesho yo kwikunda gusa cyangwa se yo kwisabira ariko bataranashaka n'umugambi w'Imana kuzima bwaho n'abandi bakiri mu butamenya bataranamenya n'iby'Imana ibyo ariko yo ikabibakunda bibafitiye cyane kandi ikabasubiza ndumva ni nacyo ndi kubivugira n'ukuri se kugira ngo twiyamize duseke kuko oya hari n'ibindi bya sita n'abantu hari n'amakomite abantu bareba ariko n'ukuri nicyo ngambiriye so ubwo nagiye turaganira tumaze kuganira numva hari byo ntumva n'iki byose ariko tukagerageza ndibuka ko yafashe ikaye anshushanyiriza Bwongereza kuko ahantu wabo baba nakarwa kitwa Isle of Wight ntabwo nari nkazi anyereka nyine ashushanyiriza England nkabona biraryoshye nubwo ntari namenya ko tuzakundana ariko urumva agatima kari katangiye kuza ngo ukuntu nyine ibyo bitatu byose abyuzuje nawe akamamagaye ngo ningaruke ntanamenye ko namutegereje atari afite iyo gahunda urumva somehow numvaga nyine hari ikintu kiri kuba ahubwo hahera ku cyagusunitse wohereza message uti nagutegereje ndakubura ahubwo naho bya noneho anashushanyirije nyine akahaba arambwira bimwe simbyumva ibindi nkabyumva ariko dubikasemo nyine bref uwo nguwo niwe mugabo Imana yampaye nyuma y'imyaka 2 twarabanye tubona umugisha mwinshi w'Imana pe w'Imana bitavuze ko ibintu byose byari byoroshye bitavuze ko tutahuye n'ibibazo bitavuze ko tutahuye n'ibintu bitugora ariko Imana yabaye iyo kwizerwa uti rero ngarutse kuri cya kibazo bigiye nyigarukiyeho urabibona babazo maze akarengwa kado ikibazo wambajije rero uti yaba yaragukururiye ku Mana icyo gihe mu byo naje kumenya yaje kuma testimony y'ukuntu yakijijwe nta n'umwaka wari wagashira akijijwe yaramaze igihe gito akijijwe ariko akizwa ariko akunda umuntu atari ikigare cy'abantu cyangwa se ikibazo runaka atari pressure umuntu yamutumiye mu rusengero nawe n'indi testimony iryoshye yarahakana nta nubwo ariko akunda abantu babazi Imana we yanavuga ko itanabaho rwose niko abantu benshi b'iburayi babyemera avuga ko nta iriho yikise harya ubundi Imana iki ntayo yemeraga noneho ngo umuntu amutumira mu rusengero amutumiye mu rusengero akajya byanga ariko n'umunsi ngo bimba agomba kujya ashaka kujyayo agiyeyo niho yafatiwe indirimbo zije gatangira kurira bahamagaye abakizwa nawe amanukamo babasengeye yikubita hasi puf yazamutse avuga indimi bref ni testimony iryoshye ariko yaranabivuga icyo gisimbi kurure ariko umva ko hari izindi mbaraga zimuri so rero we yaje kusunikira ku Mana gute ko twenda tuganira arabyumva ko nkunda Imana yumva ko nkunda Yesu twarasengaga cyane no mu gihe cyo gukundana kwa twari dufata igihe tukiriza tugasengera ibintu twagiye tubona Imana muri yo dating yacu cyangwa se ndika bwite fiancé cyangwa se gukundana kwacu kizigero tushakanye by the way mbere ifura cyane dushingirwa aho nashakaga ko dushingirwa arabyemera ariko none tumaze kubana twemeza ko tuzagenda tuvihiza ahantu henshi kugeza igihe tubonye aho umutima wacu ufatirwa we rero yansunikiye ku Mana twageraga ahantu mu rusengero batangira kuri indimi zo guhimbaza wenda ari nizi Kinyarwanda habona amaboko yazamuye kandi atumva amagambo n'amagambo atayumva none ngewe n'amaboko uretse no kutayazamura indirimbo nayizi nyine simba nyiza ndumva ndagara nyine nk'abahagaze none nkabona amaboko yazamuye ashakanya gato nkabona amarira atangiye kumanuka havuga ntango na minutes haje ubundi bimeze bite kwaryo haje ngitangira kwicika ngari cyose dufitanye ari cyose afite nkumva ntacyo ndi kubona bikaba 2 3 kangahe none
noneho ntangira no kubona ko atari we wenyine, hari n'abandi mu rusengero mbona ko hari ahandi hantu baba bari bakozweho, nkabona ko hari indi si, nubwo nanjye nsenga ariko hari ahantu ntajya mfumura ngo ninjire. Noneho umuntu umwe aza no kunshotora, ndabyibutse nawe twageze by the way ahantu noneho kuri New Life Bible Church tugeraho twumva ko ariho twe turanafata n'icyo cyemezo neza, ariko tukaya tuhasengera kurushaho, twumva turi kuhakunda, hakaba amaservice amwe y'Icyongereza cyangwa bakanasemura no twese tugafashwa. Ariko yaba indirimbo y'Icyongereza yaba y'Ikinyarwanda wibaye n'ubu kandi koko yaba yumva amagambo atayumva nubwo ataririmba, ariko wahera ahandi hantu aba yacometse nkabona ko yagiye, ukabona yagusize mbese yansize. Noneho umunsi umwe ndibuka turi rwose gutegura kwibuka ku nshuro ya 20, bari bampaye akazi ko kwandika indirimbo yitwa Urumuri rw'u Rwanda, turi kuyitegura, turimo kwitoza, mbese bashaka gutangira ikiriya kintu nyine cy'Urumuri rw'u Rwanda ngo baruhererekanye mu gihugu hose. Noneho mu bantu twacuranganaga narahaye ikiraka cyo kumfasha harimo umugabo witwa Dekilo mu batteur, nawe yasengeraga aho hantu. Noneho turi kumwe turi muri repetition kwa kundi bari buze kubasura ngenda nka no muri presidence ngo baze kureba ibintu muri kwitegura uko bimeze. Sinzi twaganiriye turaganira ko we ni umukristo, tuganiriye aravuga ati umugabo wawe kabisa arakijijwe. Ndavuga ko numva ngiye mbaye left behind kuko ngiye ntamvuze. Aravuga umugabo wawe kabisa akunda Imana, urumva nyine ni bya bindi n'abantu bose babona. Ndamubwira ndanaga kuri fana hanyuma sijya wabona nakunda Imana, ngo nawe urabizi shango, nawe urabizi nyine kongo ako kantu karanchallenge ndavuga kandi ko uri ese uretse nanjye bibona ko David arana bari nanjye ntari, n'abandi bantu batubona barabibona ko nta hantu nari. Okay, so nago nahise mfata icyemezo ko kandi cyo gutangira kugera Imana cyane, ariko ibyo biri mu bintu Imana yakoresheje kugira ngo noneho numve ko nubwo nasenze nkasubizwa, nubwo nsenga ariko nkwiye kuva ku rwego ndiho, noneho nkinjira nanjye aho hantu abandi bapfumura bajya bakavuga ngo babonye mu maso y'Imana nanjye bahagera. Mu by'ukuri urabona igihe ikibazo cyawe ubu uragira ikindi kibazo cyangwa twarangije. Imana ishimwe. Nakibajije ngira ngo abantu babashe gusobanukirwa urugendo rwawe rwo kugeza ubwo uvuze ngo yes kuri Kristo ukamwakira, babashe kumva ko ahamagara mu buryo butandukanye no mu nzira zitandukanye, kandi ngira ngo babashije kumva ubuhamya, nabyita ko ari ubuhamya bugufiya, bumvise ko inzira z'Imana yigushaka itabura ahantu icisha kandi ikakubona. Kugeza uyu munsi uri umubyeyi unezerewe mu rugo, papa ndetse n'abana mu rugo aho uri ahangaha. Iyo uhafashe uburyo wamaze kumva Imana, ugira umugisha, umugabo nawe usanga arayikunda. Iyo ubigereranyije na mbere ukiri wa muntu uri mu kirere gusa Imana yumva gusa ariko utitaye ku byayo, hari ikintu wicuza uvuga uti ngize amahirwe yo gusubirayo nakora iki? Iyo byose ni ubuzima butandukanye cyane. Icyambere cy'urumva hari kera nyine nari muto, nari umwana, bose nari umwana wo kutumugati, ariko nari umwana. Iyo umuntu afite imyaka za 20 buriya za 20 ningahe aba agifite ibitekerezo bitarakura, ntabwo umuntu aba yari amacuwa ufite inzozi yego, ariko nyine hari ibintu byinshi utari wagenda ubona. Ubu rero uyu munsi tuvugana, uretse no kuba Kristo yaranyihishuriye nkamumenya koko, noneho ndi n'umubyeyi, ndi umudamu, ndubatse, mfite abana, ugenda ukura, hari experience ugenda ugira mu buzima, ugenda ubona ibintu byinshi. So rero hari byinshi subiza amaso inyuma nkibuka nkavuga ni harya biriya. So birahari, hari ibintu numva ko nari kuba narahinduye narakoze kera, ariko wenda reka mvuge ho bibiri. Yego, bibiri. Mu minsi ishize byabaye nk'ibinambabaza mu kuntu bisa nk'ibinandemerera, ariko Imana ishimwe ko umunsi turi kuvugana bitakira umutwaro kuri jye. Warabibohokeye? Narabibohokeye. Ikintu cya mbere nagakingirizo namamaje. Hari abantu bashobora kuba batabizi cyangwa batabyibuka, ariko niba warigeze kubona umwana w'umukobwa wari uri ku cyapa kinini cyane cyanditse ngo nkoresha agakingirizo, yambaye rinete za fime, yakuriye agakingirizo inyuma, uwo yarije. Ariko Imana ishimwe ko nubona koze ikintu nk'icyo hariho ubuntu ku buzima bwanjye bw'Imana, hari amaraso ya Kristo. None indirimbo yawe ivuga ngo nta rubanza nyicirwaho muri Yesu, ngo muri jye, ngo bya bicumuro byanjye yarabibariye ngo nemerewe kwinjira. Iya ndirimbo iraryoha cyane, kandi urumva nyine nyibutsa ko nubwo nakoze biriya ariko nta rubanza, kuko uyu munsi sinyura uwanjye nyine ndi wa Kristo, nta rubanza rukindiho. Icyo kintu rero naragikoze cyari kibi kubera iki? Kubera ko agakingirizo kashobora kuba kagirira umumaro abantu
bashakana ntibigire ikibazo kuko ngiye niko mbyemera ndabivuga uko mbyemera abantu bashakana mu badashaka kubyara hari igihe ndashaka kurimita ngiye nemera ko bashobora gukoresha agakingirizo bakarimita imbyaro numva nta kibazo mbifitanye nabyo ariko ku muntu utarashaka gukoresha agakingirizo ntibikuraho ko wasambanye ntibikuraho icyaha uba wakoze icyaha ariko niba waranagikoze hari ubuntu nawe nkuko nanjye ubwo buntu bwambabariye nawe bwakubaho ukababarirwa rwose ariko wikumva ko kubera ko wabikoze ugomba kuzahora ubikora gutyo ntabwo ariko bigomba kuba ubutumwa na rimwe kuba naratanze icyo gihe nubwo kwifata kuko kwifata birashoboka ndi umugabo wo kubihamya birashoboka ariko ntibishoboka mu mbaraga z'umuntu kuko biranagoye by the way naba nigize marayika ariko Imana igushoboje Imana igushyigikiye uyibisaba yaguha ubwo buntu kuko hari ahantu Pawulo avuga ngo shoboza wa byose nande na Kristo umpa imbaraga so rero ubwo butumwa narabutanze bwari bubi kuko bwagiye mu matwi y'abantu urumva byacaga kuri televiziyo Rwanda umwaka wose ngira ngo hafi y'umwaka ibyapa byari biri ahantu hose mu gihugu kuri radio Rwanda iyo jingo yabagiriho nubwo nagerageje gusa nk'ubikosora kuko by the way sina kontra nani mfitanye nabo ibyo banditse ngo nkoresha agakingirizo ntabwo byarantunguye ariko sinashobora kubivasinga sinarendiro byo kujya mu manza sinafite amafaranga yo kubishyura donc nisanga mu kintu kitana ntananishimiye ariko ntafite icyo nagikoraho n'umugabo wanjye ahubwo Imana igira n'amaboko iki kintu kuba kitaradusenyeye tutaranubako Imana igira amaboko kuko ndibuka ko niwe wambere abonye iyo billboard akibona aratukura aramamagara kuri telefone nyine yarakaye byahatari kuko yarabizi ko nzajya mu ibyo bintu byo kwamamaza ariko ntiyarazi ko nzaza nkafashe kuriya aravuga ati ibi ni ibiki mbonye n'ibiki ariko Imana ishimwe ko itatumye dushwana kuko yari ifite umugambi mwiza ku buzima bwacu tukabana nyine tukaba uyu munsi dufite umugisha mwinshi ku rugo rwacu n'abana n'iki so rero icyo ni ikintu mu by'ukuri ntishimira ko natanze ubutumwa kandi wakoze cyane ko wavuze ngo wahamagaye abantu bisi iki kintu kizajya kuri YouTube kizahamara igihe nunakireba mfite n'imyaka 100 cyangwa nanapfuye wenda ubutumwa bushobora kuzagira icyo bukubwira abo nangirije icyo gihe Imana yarabimbabariye narabyakiriza imbabazi ariko niyo warakirirwa ubutumwa umunsi ukawukiriho undeba ndaguha ubutumwa butandukanye n'ubwo naguhaga cyagihe niba utarashaka kwifata wabishobora pe ariko ntiwabyishoboza nushaka no kubyishoboza bizanga ariko Imana yagushoboza kandi Imana izagushoboza kubera ko wanahisemo n'umuntu nawe mufite icyerekezo kimwe ntabwo umuntu umwe ntiyagifata ngo bishoboke ariko abantu babiri babyemeranyijeho kandi bakayoborwa n'Imana kuko nabo babyihaye gusa batabisengeye ntabwo byakunda ariko bisaba discipline bisaba kugira ibyo mwirinda kugeza igihe Imana ibibafashijemo kuko birashoboka rwose so ikindi kintu nanone nakoraga cyose nanagikoze rimwe najyaga njye imbere y'abantu kubera ukuntu nyine twari twarakuze ureba televiziyo cyane iwacu ntitwanagiraga by the way twayigize nkuze ariko ku ishuri twaregaga indirimbo cyangwa kujya kumva mu baturanyi ukareba indirimbo zo muri Amerika ukazikunda cyane ukabona ibintu babikora wabona ibyo ba Beyonce bikora wabona ibyo ba Shakira ibyo bigezweho none twajya muri boom ukabyina nkuko babyina ndibuka ko Shakira indirimbo yarakoze kuba yizi ivuga ngo wherever wanda wana uzizi cyane kandi amakuru yose uyafite urumva izo ndirimbo rero twera kuzireba ndibuka ko iyo ya Shakira yari yaratwigisha ukuntu tuzunguza hips kabisa ukazunguza byatari kandi mu by'ukuri igihe nabikoraga icyo gihe kuva muri secondaire nabikoranaga innocence nyinshi ntabwo nayaga numva kandi ikintu kibi noneho ntangiye kuri indirimbo zanjye ndibuka ko indirimbo nakosoye bwa mbere yari cyo gihe twa my special one ushobora no kubutana yizi ariko harimo partie yazaga nyine ifite ikigoma noneho cyagera ndi muri audi ntumva nakindi kintu nakora nyine nanjye nkagera gutya nka shaking icyo gihe ntabwo nari nzi ko wifata ukazunguza ikibuni imbere y'abantu hatari ikintu kibi abantu baravuzaga n'amashyira nanjye ngumva nabemeje kabisa icyo gihe rero nari mfite ubujiji nari mfite ubwana nari mfite kutamenya nari mfite influence zitari nziza nyinshi nibwira ko icyo gihe kuko urumva wacu nta televiziyo twagiraga nta nubwo ngira ngo mama yarazi ko ibyo bintu njya mbireba nta nubwo yarazi ko ngira ngo mbikore yaza kumenya ko mbikore menyaga ndakare kumwica reka tureke mama wanjye ko ndamukunda nunabibona mama cyangwa akagira n'ubikubwira niba uri n'inshuti yawe mukazayimubwira uzamubwire ko yabivuze kugira ngo bigiraho byahindura bigiraho byigisha icyo gihe ntabwo yarazi ko mbikora ntiyarazi ko nanabibonye kenshi ariko uyu munsi none nk'umubyeyi icyo binyigisha kuko natangiye kubona ko ushobora kuba ari bibi umunsi umwe ndi kubyina ahantu twagize akantu k'akabumu turi guceza twakundi mukoze fete mumaze nk'iminsi muri nko muri formation noneho umugore umwe sindi buvuga izina rye kugira ngo abantu batagira nawe ni umuhanzi ariko we noneho unahakana n'Imana cyane cyane yarananye influence cyane mu buryo bumwe n'undi ko namureberaga nk'umuntu w'ikitegererezo none icyo gihe turi muri ako gakundi turi kubyina dusoza ibintu nkajya nikora ibintu nyine ndi kubyina amasexy n'ibiki byose niko twabyitaga ukamanuka ukigitera noneho arambaza ngo are you okay am I okay? Is I'm okay? Kuko
nta kibazo njye numvaga none ariko umunsi umwe tuza kugira ikiraka cyo kujya kuririmba ahantu ibintu byose uzi ko ariko nta muntu ndabibwira we ngwaye scoop uranyishyura niko ibintu rwose ntabwo bivana nawe utanyishyura so tujya ahantu ikigo cyahariye ku Gisozi cyitwa Fire Girls tujye kujya kuri Fire kuko nararimbaga naririmba indirimbo ngo menyekane ko twaririmbaga indirimbo zacu zindi ukuntu none turi gutegura show ko ari wabaga udukuriye amasosi yarambwiye ati mu bintu byose muri gukora ntuze kubyina cyane nabonye ubyina cyagiye bya bintu donc bishobora kuba bifite ikibazo kuko yarambujije ati yari ntuze kubibyina so urumva rero ko abantu bakuru uwo muntu nta nubwo asenga by the way ariko yarabibonye akabona ko bifite ikibazo urumva umwana nyine ngewe numvaga ariko atangiye kubivuga ati ndatangiye kwibaza impamvu kuki atashaka ko mbibyina ubu nibwo nsubiza amaso inyuma nkabona ariko ngiye mu kigo cya Fawe ni ikigo cy'abana b'abakobwa ndabandi gutanga urugero rubi uwo muntu nkubwiye ukuntu we ibintu by'Imana ariko bimutwaye n'imyitwarire nta n'ikintu biba bimubwiye ariko ako kantu n'impamvu buriya reka nabyo mbivuge Imana yadushyize amategeko yayo mu mitima yacu wabishaka utabishaka ku buryo ikibi uba ukizi cyane cyane uko ugenda unanakura habaye uretse ya innocence umwana agira no kugira ama influence ariko nk'umuntu mukuru ko umuntu agenda akura Dominique ikintu kibi ukizi iyo ukoze ikintu kibi urabimenya iyo umuntu akora ikintu kibi urabireba ukabimenya nubwo wenda wanguka nagira umutima ariko ikintu kibi urakireba ukakimenya so rero mu by'ukuri ibyo bintu bibiri ibyo bintu nakoze bitari byiza numva nibuka bura ntihabuze n'ibindi ariko ibyo ngibyo ndabyibuka kandi Imana ishimwe ko impaye n'umwanya wo kubivuga ngo mvuge ko bitari byiza noneho ku muntu uri kutureba aka kanya reka mbitangiramo ubutumwa uri kutureba ukaba uri nk'umubyeyi nyamuneka niba ufite televiziyo cyangwa radiyo menya ibyo abana bawe bareba menya ibyo wumva kugira ngo batazamera nk'uko nari imeze kuko ngewe ndumva nabimenyeye ku ishuri ibyo bintu byose imibyinire myinshi nayigiye ku ishuri no mu baturanyi nta nubwo mama yigeze amenya ko byinije ibintu kuko ukuntu muzi mama yabimenyaga ndaka ari kumwica icyo gihe rero nawe niba uri umubyeyi ukaba hari ibintu wemera umuntu akenshi ndibaza ko inuza yawe ikurikirwa n'abakristo umukristo uri kutureba wisiga televiziyo ngo umukozi ari kumwe n'abana ngo birirwe bareba aho ya limita menye ibyo abana bareba telefone wihereza umwana YouTube ngo yirirwa agenda areba utuntu twose hoya uyu munsi noneho biranakazi satani ari mu kazi kenshi by the way wenda ndibuze kubivugaho arimo kuwitana afite igihe gito cyane arabizi ko afite igihe gito ariko ari guha ibintu byinshi bibi indirimbo nyinshi ziri kunyura mu matwi yacu nimbi abana ntushaka ko bazumva ariko ababyeyi bamwe barasigira dira aho umwana ugasanga ari kwiririmba ejo bundi hari umushoferi ujya wambwiye ngo yaratashye umunsi umwe ngabona utwana twe ngo turagiye ngo twinjiye mu nzu tuvanyemo imyenda gutse twambaye amakariso tangira kubyina arumirwa aravuga ati abana babaye iki ahita abona nyine ko ari za televiziyo birirwa bareba tukana ku musozo Liza uyu munsi nyuma y'urwo rugendo rwose no kumva uburyo Imana yagushatse ariko ikagera ikanagufata ikakubona uyu munsi ukaba ubasha kuyihamya wageze ufata icyemezo cyo kuzajya noneho ukora umurimo w'Imana mu buryo bwo kuririmba wakoze indirimbo kugeza ubu zitandukanye harimo indirimbo yakunzwe cyane yitwa indirimbo nshya na n'ubu ngubu abantu bakunze kubera ubutumwa burimo uyu munsi ufite indirimbo yitwa Yesu wanjye we mu mirongo uri bubashishwe kutubwira kuki wahisemo kuririmba ntuhitemo kuba umupasiteri muvuga butumwa ntuba umuhanuzi ntuba umuntu uhabwa ugahitamo kuririmba ariko uranereka wowe ubundi ntabwo uri umuhanuzi buriya reka rero nkubwire ntabwo ari uguhitamo kundi urumva impano ni sanzemo nyine na mutoya ni impano yo kuririmba kuko nyine naranaribye ngize Imana mbona biraciyemo mbona birakunzwe urumva iyo mpano ndabizi ko nyifite kandi n'abantu barabizi ko nyifite ku buryo kuyikoresha ni inshingano ariko nanone nabanje kubibaza Imana pe ntabwo ari gutyo gusa kuko maze kurekura sekira ntabwo nese nijugunya muri gospel nabanje kubibaza none se what's next ese koko nukuririmba se nukuramya ko nabonaga nta nabishobora kuriya kuntu bagera imbere nkabona simbabona ahubwo ndabona ndimo ndaconnecta nibyo se nukuvuga ubutumwa se nugufasha ababaye se nugukora business se ngatanga amafaranga agafasha umurimo w'Imana donc narabaza Imana show me the way ariko Imana mu gihe kigeze nko ku mwaka kuko cyemezo nagifashe muri 2015 cyo kurekura sekira nkayishyira hasi muri 2016 2016 kwezi kwa munani nibwo noneho nafashe icyemezo cyo kujya muri studio akora indirimbo y'Imana ya mbere yanjye yitwa Ndaje Data aribwo noneho nafashe icyemezo ko numvaga noneho Imana ndi kunyobora nyereka ko rwose ari gospel nta nibindi kuko nageze n'igihe kinini rwose yambwira Imana ko narebaga gospel nkabona ninayikora sinzijyana n'injiza faranga nzabigenza nte ko yego umugabo wanjye azajya akora ariko sinzabona n'injiza faranga bizashoboka
ku buryo nageze n'igihe ninginga Imana ariko ibintu byinshi mvuye shawo nageze n'igihe ninginga Imana mbona imbwira ibya gospel habwe baretse koko gospel nkayikora ariko nkajya ndirimba no mu makwe donc sinjye mu bindi bitaramo bigize bindi ariko mu makwe kugira ngo njye mbona amafaranga ninjiza mbashe no kujya muri studio nkora izo ndirimbo kuko nanibazaga ndayafata amafaranga y'urugo nyajyane muri studio mveyo nongera nyasubize muri video no nkamana simbibona igitaramo kizashoboka gite Imana yanyisi nyemeza rwose inyereka neza ko nubwo ndi kwisaba kuri mama makwe ntago bizigera bicamo inyereka ko mbese ari nko ko waba divorcije n'umuntu none ukamubwira uti na donc twara divorcije ariko byibuza uzaze undirimbire mu bukwe kandi twara divorcije iyo ni message iri deep ariko Imana yarayimanda avuga okay so now no this is clear byuko nyine ubwo nta kundi nyine ubwo birabaye birarangiye. Uyu munsi indirimbo yitwa Yesu wanjye we abantu bayumvise kuri YouTube bayumva ubutumwa bwayo burimo bumva message washakaga gutanga n'uyu munsi ikomeje gufasha abantu ari abayumvise n'abatarayumva ni irihe jambo nyamukuru cyangwa se n'ubwe butumwa bwibanze ushaka ko bakuramo mbere yuko bumva umuziki bumva ijwi ryiza bumva melody ni kihe kintu ushaka ko basigarana mu mitima yabo? Ikintu ushaka ko basigarana muri iyi ndirimbo nkuko nayise Yesu wanjye numva nifuriza cyane cyane umuntu wadukurikiye aka kanya ndibaza ko ari bake batazi Imana pe batari abarokorere kandi bari nako mbyita abenshi muri kudukurikira muri abarokore ariko ndumva nshaka kugushotora nkakubaza ngo uwo Yesu bahora bavuga abapasiteri bakamwigisha padiri akamuvuga ijambo ry'Imana rikamuvuga wareba filime ya Yesu ukamubona bamuvugamo abaririmbyi kuva bamuririmba ba Israel mbonye bari gahonga yere bose kuva bamuvuga uwo Yesu bavuga nuwawe koko uramutunze mufitanye umubano wimbitse ku buryo ushobora guhamya ukavuga uti Yesu wanjye kabisa donc niyo message irimo ni Yesu nshaka kuratira abantu nkasa nk'ubashotora mbabwira ngo hari Yesu namenye w'intwari hari Yesu nayifizemo gukorera nzabyinira nzaberaho ariko nawe ndumva nshaka ko wamugira ukamutunga akaba Yesu wawe nibibe bya bindi byo kuvuga ngo yego ndamuzi turasenga nkuko nanjye nari mufite kera ariko cyagiye nubwo namuri mufite naramusenga ariko ntabwo yari akawanjye ku buryo namuhamya kuko nari ntaramuhamya by the way sinamuhamyaga niyo navugaga iby'Imana nabigiraga muri generale kuko navuga nivuga bya Yesu cyangwa Yesu ndaba size inyuma bani iki ariko waho ngeze uyu munsi ntabwo nitaye ku muntu ndi offending umuhamya ushize amanga reka kuba umukristo w'ikigare kubera ko wabikuriyemo ukaba ufite Kristo wa papa cyangwa wa mama kubera ko mama senga oya Imana hari ibintu nkunda cyane abavuga butumwa bakunda kuvuga ngo Imana ntigira buzukuru Imana igira abana na Yesu ntabwo agira buzukuru ntabwo kubera ko mama wawe ari umukristo wa cyane w'umunyamasengesho no mama wawe akaba ari umwana w'Imana wowe uhinduka umuzukuru w'Imana hoya wowe ukeneye nawe kwigirana relationship yawe nawe ukaba umwana twatanye mbivuga mu ijambo ry'Imana ko bamwe bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana so rero nawe nta kindi usabwa niba utaragera aho ngaho kumugira umwami wawe ngo ubere umwana mwakira kubera umwami mwakira kubere byose ariko niba waranamwakiriye ariko ukaba ugifite ibintu byinshi ugihugiyemo utaramutunga iki nicyo gihe